Aji. Nguhamagaye ndi gucisha akanyafu hitwa Mustapha Kiddo nyuma yuko bamuturumbuye kuri Yago TV agateza umwuka mubi hagati ya Filipita n'abarundi witwa Double J na Kiriku. Nago bajya bansambiraho. Akanyafu araza kugacishwaho. N'ubu kari kumunyura kunyo ahubwo ngiye kwita AKA ibiryo. N'ukunyi. So of course, come to open of VK, fake of course, King of Western, the ambassador of becoming at Simto Tatamanaja, talkative to travel counting with a finish in Kurumajike, a wound of Vuzgue Mugjai Shue. This is Wabagai TV, Jagumamuana Kuchang, Wekuma Soxia Tanje, Mukumuana Kuma Chain, Mimakumuana, Mijo Sibirombeamba, and Jinchichane, Kurinata by Jetso, Wajeran on Hokuria Bullet by the Chicago Bulls. Anybody Chicago Bullets? Jureva Washington, ni Washington. Utazambesha bro. It's Washington Bullets. Bro, wani bjo? Hey, yeah, la. Washington Bullets, bro. Nari nzi ko nambaye ya Chicago Bulls. Ariko se, agiranga banazagira. Reka ibyangwa kubera ukuntu bibara uruca abana, ubisangana nibajyo nibyo natiritseho. Tuzamuka ejuru nabereke n'ubu ya Force hano hagati abana. Ubu ya Force imba naberetse. Hano hagati abari mu Golden State. Golden? Golden State. Hey. Ni chipi wa muri America ya basket. Aho gakapo kariko kwenye kadafite izina konyi. Ibayita chest bag. Chesty bag. Hey, ingi birimo ibyangombwa. Gatanu kane na bwa bundi bw'abagore. Apo. Charawig. Kandorera mwana. Hagataho ngo rero. Mana ukugere hasi. Makanageze yo nge daberetse ibintu byose. Iyi force wayifashe akasa mutse. Ariko se force zamura barebe. Ni 0 km. 0 km yingi. Nago boni so gisikari off white. Off white. Yego. Ariko riryo umukara. Ni umukara kabisa ni black. Off black. Oya ni off white. Niko oya iyi marike ni off white niko bazita. Iyi ni marike yari riwe n'ubundi yari afite iyo bita track fit agira na off white. Okay. None twinje rero twanzika kwa kuri tuza tuzibura. Sinzi ngo tugiye kuzibura cyangwa se sinzi ngo tugiye kubicaza. Oya ubu tugiye kuzibura. Kubera ko abantu benshi bagiye bambwira ndashaka gukubita mbangukirana tugiye guhera kwitwa Mustapha Kiddo twita twinjira ku byasabe ndahita ndangiriza aho ngaho twagiye nganzika yego nuko uvuga ngo reka mbanze mbasuze ari nge nawe nkoresha amakosa ibeze ko muri comment umuntu yirutse kumbwira ngo ngariko se ngo wagiye ubwira ngo kabutinda akajya kubwira ugatangira usuza abantu wagireka nkabanze ngasuza abantu bantu banje mbifurije weekend nziza babwira ngo mumese neza ibintu birecamo ibintu ni waneza ibintu ni flex ibintu ni bombo cladinade ibintu ni bombo cladinade the player the player we gonna bomb this shit nakubwira ngo nimushaka ya mara yago yagiye ko turenze karaka ngo ka bombo cladinade bombo cladinade we gonna bomb this shit yego ubwo nyikimera kuvuga ayo mazina njyita umva karirizina mbari mba nko mujoriririre nagiye ndigaruka igihe kirekire uyu muntu bamwita yago pondati twakoranye ibiganiro nka miliyoni birenga kandi nawe urabyemera neza karo kandi nange ndabyemera yagiye supporting abantu benshi ariko wageziwe ageziwe mwanze gu supporting uretse gato bande bawitonze gato harahari bamwe muri mwe urakoze cyane turagenda n'etape par etape nuko uvuga ngo yago pondati mbere yuko kuri ibiganiro kuri channel ya YouTube mubanze musubiza amaso nyuma back in the days yago pondati aho zari umunyamakuru wa TV10 ni guturuka kuri Goodrich kumbaraga nyinshi cyane yashizemo kuri ndageze kuri TV10 mu kiganiro Drink Up arazara kubitara arashumika biza kurangira avuye muri Drink Up ubwo yaravuye kuri TV10 nibwo yaje gutekereza kuba yakuri ikinyamakuru kiwe nka yago TV show yago arakoze nyuma y'imyaka 3 araje yinjiye mu buhanzi mu mutera amabuye mu mutesha gaciro ibihano biragenda bimujyaho aratutswe bitutse ashinzwe ibyo bya bwenge aravibura gutera amada ibiki n'ibiki ibyo byose ni bya mucinege arakomeza kora umuziki nyuma yaho biza kurangira bakubise na album nawe muhanzi wa mbere wakoze album umwaka umwe yamashusho na video karero nchinga nabantu bakuzura abantu bakaboneka induru zikaza ahita natwaramo mu mwaka umwe atwayemo n'igihe n'igihe yatwayemo na award suweje indirimbo yabaye uyu mwaka oji urakoze cyane ajya ngo muhanzi ubwo nimubira ntagari mubi iyi showbiz tugiye kuzahindura skate ndashaka kuyihindura oya niyo mpamvu ndikukubwira ngo
ubundi iyi interview impamvu nyishize muri Ziburanchwii ndi gutegura operation ndi gutegura icara wige part 3 bazagarukamo mu mwandiko ariko uyu munsi ngiye gukubita amazibura kubera ko nubundi cyanzanye n'ukuzibura yago nyuma yuko ari bize ari gukora ibyo bintu byose yaje kwitabaza umunyamakuru witwa Mustapha Kiddo utarigeze akora kuri radio na televiziyo tuzi kuri Twitter Mustapha bwana hano yigeze agaragara ntabwo agaragaye kuri Twitter ntabwo yigeze akora mu The Choice ni Simbi TV yabyirukangagaho ari mu biganira kundana n'umukobwa bita Arine nge najyaga mbona giye ngo Arine wo muri bamenya bamwita Arine wo muri bamenya umwari ufite ikibuno kinini ubwo nuwo nyine cyangwa se n'undi riko ngiye kigaragara kuri rero Mustapha naho ngaho abantu bamubonaga mu biganiro banavuga yuko bura Mustapha binavugwa yuko yakundanye n'ura mukobwa igiye kirekire wo muri bamenya ura mukobwa akamufasha no kumukorera izina agahita ari byaza umusaruro kubera ko yari umu influencer mwiza kuri Twitter we nabitwa abano Brena na ba Didiman baraho ngaho na ba Godfather nabandi bandi batwikaga na Godfather ariko rero ngo baramwicaje ariga na ba Karangwa ntagajya amagara abantu mu rukiko na ba Karanga kuri Twitter abo bose ni ibintu byakoze nyuma yuko afashe uyu Mustapha Kiddo abaramuzanye Mustapha Kiddo aridagadura kuri channel urabyibuka ko nanamuhaye n'ikiganiro witwa Mustapha Kiddo kuri Yago TV show ndabyibuka mu ikiganiro mu rwego rwo kugira ngo ndebe calibre yiwe na minsi ishize nyuma yuko abatumirwa ba Yago bivugwa yuko uyu nguyu Mustapha Kiddo atigeze akoresha abatumirwa ba Yago nk'uko Yago yabashakaga ngo atigeze ashaka kuba yafata kuri Yago TV show ngabe yatumira ba Dore Imbogo ngo yishakira ba Rutayisire aho kugira ngo atumire abanyama abandi bayifuwe batwika batwika bagombaga gutuma cani kurwa akarabona n'amafaranga ngo ntagazatumira bayaka ngo arashaka gutumira ngo bamutabaze ngo ntagazigera afata bayinyogo yiwe ngo abakoresha ibiganiro ngasafata bande ngo bamadedire yagaricara kajyahora mu stalking yagakajyahora kurikirana amakuru ya Mustapha abantu bakamubwira turi umuntu udashaka guhereza ibiganiro abantu twari tumenyereye kuri ya Got TV show ubu uyu muntu ntashaka kwica akazi shwida cyangwa nawe yaratumwe ari mu bantu urimo buragenda bahombye atumwe nabandi ivyo byose ariko bagiye mu mwandiko cyangwa abantu bagiye bashaka guhirika yago witonde buretse na bare yangere bari bavuye ako yago nawe yago reka nkubwira ikintu kimwe ubundi wa yago wowe ubwawe wabona gacano yawe nka ya Got TV show uteyizanye umuntu uri kuri calibre yo kuba yarakoze munwa nk'uwawe ngasare kuri miriro ako se wa mugana urabizi byabaye kuri Reyande example nka Fredo Gatose buretse reba nka Reyande ufashe Reyande ruramuzanye ku kinyamakuru yego Reyande mwarakoranye wari umukuye muri kuri TV 10 nk'umunyamakuru w'inshuti yawe haraje nawe ntiyakweretse umusaruro wabonaga Mustapha nawe araje wabonaga Mustapha calibre azaza agakora kuri ya Got TV show ari iyi ntabwo twakoranye ikiganiro kikagoyinga vayiro nabwo ubona yuko ari njye uri kwiyancena nyuma yuko ibyo byose bibaye yago yagiye kubona bona RPM ya channel yiwe yagiye hasi ayewe data we ariko yago aragowe yago aragowe abantu batangira kumubwira ati bitewe n'ibintu uri kudukorera yago ati tugiye gutangira kwani subscribing yes we yagarare babona nta musaruro Mustapha ari kumuzanira buce mu gitondo ahita mukubita akacishwa aramubwira ati soka hanze amasezerano sararangiye nta masezerano yari afite contrat verbal yumunwa atamubwira ati we icara wige sokane uraza kunyangisha abantu ati wowe ubwa urabiza ibintu wankoreye intambara wateje n'umwuka mubi n'umutima mubi wagaragarije mu gitaramo cyanjye ari wowe wari ushinzwe management mu gitaramo ugateza umwuka mubi hagati ya Philippita na Double J na Kiriku none njye ugeze no kuri channel yanjye utangiye kunyicira ibintu ati wa mugabo ushobora kuba waratumwe nese Mustapha Kiddo burye nawe yari ari mu bantu batumye urana kandi Mustapha ari wari ushinzwe ku managinga stage yo mu gitaramo cyayo urabona ko ni gitaramo cyayo gari we wari wacyo organize ndeje no muri press conference Mustapha Kiddo ni wari uyoboye igitaramo cyayo yes we ni we watangaga amabaji ni wari ushinzwe kuyobora abahanzi aho bagomba kwerekeza ivyo byose niwe wari ubishinzwe muri urugo ukuntu se shane isabe yago baje akambwira ngo nimvugishe Mustapha sha Mustapha ni wari ubishinzwe ni wari ubishinzwe buru byo negira kwifarira umuntu neme urebye no muri press conference ivyo byose niho byari biri kubera Mustapha Kiddo ni wari uri kubikontrola ubwo kubera ko yago nta musaruro yamubonyemo nimba yago yaramuhe platform nka yago TV show akamubwira ati Mustapha ngwino managing ibi bintu nkuzamurire calibre y'urwego rwawe nguhaye channel nziza nguhaye TV station iri kuri ku rwego ruzima
ngwino we branding ukora ibintu Mustafa arangije araza akinira kuba subscriber bande bayago ibihumbi 100,000 yagabonye yuko nta rwego ariho aramuturumbura amubwira ati we aramubwira ati sokanze ubu Mustafa ari he rero Mustafa yashinze chano yiwe bita Kiddo nabonye atangiye gupfira kuri amajide black gute kana amajide we amajide atangiye kuzamuzana amuzana ya Mustafa Kiddo yavuze ngo amajinga mufata nkayaka gahonye mvira walaye we yakango ngo amajide black ngo yagize ngo depression ngasigaye ngo abayeho nkayaka ngo apo ngo nubundi ngo amajingo ni yaka ese amajide black ahindutse yakagute amajini umukongomani amaji n'umukomedie amajini umukome buretse gato amajini umuretse amajini na comedy arazikirinye reka twibaze ibi bintu ni gute ufata amaji ukamugereranya na yaka cyangwa ukamuhindura yaka amaji wabonye afite ubumuga bwo kugura amaji wabonye ni munze urwaga amajide black aho ntago ari nkoma amashi yiwe ni sa platform wowe barakwirukanye mu kazi uhise ujya gusakuza gufatira abarofere ngo nguzamuke ugize amahirwe wawe cano uguze na cano nziza none uratangiye eka mamagara maji hamagara maji ariko bamenye ko nubundi buri akiniye ku murapere Maji nago yaheza ntago bibaho. The Black. Kamuhamagara. Nana umukajas. Kamuhamagara maji. Akuziko buziko amaji burayigeze kuba mudugudu. Amaji yigeze kuba mudugudu niwe atari munyesibo. Kimwe muri ibyo. Ntago byabura. Kandi nge najyaga kumusura akirimo gukina za filime ze nkasanga abaturage no kukwemeza niwe mustari nabonye mu baturage bayitembera mu baturage. Cyo kwa nayo wabaye wa kabiri. Amaji ari kuyivugira ariko ndabizi. Bya bintu byo gusoka ninjoro wapi? Aranyitaba nabona ari nge none sa maji ubu ngubu koko ndashaka kumubaza ukuntu bamuhindura yaka yabaye ngo yakamwana shatiye gukora yago wagorwa sinkubeshye yago wagorwa ubundi yago wagihura n'abantu bashaka kugutura hasi mwana ahitabagwe ariko yago nta n'ukuntu atari yagize Mustafa yamushyize kuri platform kubita platform imeze kuriya abareze bashaka kugira ngo bete babona akantu bete wayemera ngo kabutindi wanje hano kiretse akampaye karakazi ugahita wimatatu ni ukwita nigumira hariya ngiye ntarantu abanje ese ubona inyogo yatameze neza inyogo yese naryoshye ubuzima ntibumeze neza bwahindutse bwarahindutse barutse kuncaho kuri hariya zakagugu ndimo ngenda n'ikirenge bari muri wa muturika w'imodoka cyo gukora yago ntagajya yirengagiza bro yamamagaye amazina ati View Nation kuri Magic bayita Limousine ambwira ati View Nation wenda kubona 5-5 umuhungu wanjye ndavuga ati ntari najya sinzare ko ubu koko nka rujama ko kubu ntari kureba ko ndi gukoresha telefone itari nziza rujama phones nuko twa tumwamamariza se rujama yakwiye kwita gukubita ubundi nka iPhone wenda nka 11 cyangwa 13 cyangwa kwita 13 surumu celebrity se ukajya mu bitaramo nawe watwitse umeze neza ukaka tuhashumika highlight zose nkubitaho ukubitaho ubabwira ati rujama ndi ko nawe kugero rujama phones shop rwose kwirwa tumuvuga nta kintu atigaragaza wa Ni Sky2 ndimo ndaziburanchwii mubwiye kuri kumwe na Benovio kabutindi banze umubwire tudaturika uramwumva Benovio yamaze kurakara umuntu ujya kubabaza amaji ninde ngo nawe sizamubabaza mwihorera oye ariko uwo muntu ninde ndindi guci amaji ngo amagaye ndi gucisha akanyafu hitwa Mustafa Kiddo nyuma yuko bamuturumbuye kuri Yago TV bakamwirukana meze nkanuze bakamwirukana meze nka oya ntamperekeza ntamperekeza nyuma yuko bari wamuye platform agakina nayo ya Yago TV hamenye kwibyaza umusaruro bakamugirira bakamuha amahirwe yo kumanaging igitaramo cya yagakakizana mu mwuka mubi injari agateza umwuka mubi hagati ya Filipita n'abarundi witwa Double J na Kiriku nagiye kubona mbona ravuze ngo yaka ngo ngamaji ngo ni nka yaka ndibaza ngo ese amaji ni impunzi amaji afite ubumuga bwo kugura aje gusambira hirya urakoze cyane wamfura we nago bajya bansambiraho ni ukuvuga nimba imyitwarire itaramugendekeye neza mu mikoranire bari bafitanye sinumva impamvu nkumuza havugaho njyewe atakuvuzeho surumva adashaka yatwikate se ahubwo ngiye kwita aka ibiryo nukuniki
ubu nyuma ya majide buraka dushireho biryo biryo none se utamvuze ntiwari urakoze cyane none se mbariza majuti uraza guheza nk'umuraperi ntago naheza eh sinchobora ubuse kandi ubwo ndimo ndaheza urakoze cyane wamfura ubwo ndi guheza oya umushonji uri kunsambiraho narije eh eh nago na muhereza nje ibi binazabishobora se ibi binazabishobora byara munaniye baramwirukanye yose urumva zabi ubwo nta musaruro yerekanaga umva ariko numuna ingu murima ukarumba ubwo ninkwa mamashi ahubwo ashaka ukuntu ya ubu nabayifumbire eh uruzarebe ifumbire y'imborera eh igomba kujya mu murima wananiranye Eh. Aka kana maji na wasisema. Amaji mubwire ko zajya kumura tukazibura hari akuri cano yiwe. Aka kana Mustafa ndaza kumuhamagara ngamubwire. Oya rakazi. Arakumva karamugeraho. Yagiye kumvugaho atanze. Eh. Ndashaka kuvuga kuri ni. Cyakoza byo nanone. Wowe nago mbona birwa bakwimataturo. Ura ngese ko ngiyewe ndi biryo umugani wawe. Twebwe turi cyakura. Turi cyakura. Uravuze uraburara. Urakoze cyane wamfura. Bosenero dine wavuze. Eh. Ngo. Ngo iyo mutamvuze muba mufite ikibazo. Mustafa Sebasi hari ahantu urabona biri buvemo. Turaza kureba karibure yarari kuri cano ya yagwa yarifite ibihumbi na magana iyiwe yaguze ifite abantu ibihumbi ijana nimba yatangiye kuba atangiye ikiganiro kabarwaye karande yo kugira abantu views ijana urumva iyo karande ya views iyo adakwiriwe gusengerwa maze n'ubiri kumushiriramo ifumbire eh ubu ni ukuvuga ngo mushiriremo ifumbire none ntirumva arajya kuyireba urakoze cyane Ahubwo tumufashe nuwo gufashwa. Reka tumufashe tuvuga cyane yewe bita Kiddo 250. Kiddo 250 ariko naza n'ibintu byinjara byo gukora ibintu byo gusebanya. Akanyafu araza kugacishwaho. N'ubu kari kumunyura ku nyo ubusere. Turamubuza akanyafu. Reka ndaza kumubwirira yaka bazaganira. Amenye ko izina rya yaka rigira copyright yaka namujyana muri riba akavuga ati izina ryanjye utangiye kuryitirira abantu mu yinzira aha wa mugabo jewe narumi umuntu yafashe izina ryubaka guhera mu 2002 murakoze Hakizimana mana ukaza kuri tobanga muri 2024 nzakwihorera singibyo byose Sky tu yari matatu ye kuva ryari ava mu buzungu zayi. Urakoze. Urashaka ko aburara kubera kumusebya. Yazagira umuntu unyubikiraho imbenge nari bihehe. Benove wa mukoraho uburoko. Ntibiba yaravuye mu kimotara akaza muri showbiz mota akagurisha ibibanza akagurisha by'iwabi mageragere. None se ubwo ngubwo ni kutumbwira ngo warya ngo ni Kidori. Uriya erega kidumenye yuko yakuriye mu gasone kandi wabo yajyaga iriraga firiti na mayoneze izo nkoko baryaga nabatse nabanyina ntago bampaga urumva nta kurire mu ki nta muntu uzanzana gukina ku izina ryanjye jewe jewe umubwire ngo nuna muhamagara umubwire ngo wakoze ku gitsina cy'ingwe Ubwo bishatse kuvuga ngo ifiriti yariye ushobora kumusubiza kuzisangira na papa wiwe na mama we nimba nabafite. Ibyo nago bindeba. Ibyo nago bindeba Sky2. Eh. Eh, njewe ndeba ibyanjye ibyo naharaniye nibyo ndimo. Ibyo byo kuvuga ngo dufite depression turazifite. Nawe niyo nawe arayifite ijya kugura cano. Ko twatangiye cano A0 nubizi wowe. Umenye yuko ntagaze uburibwe bwo gutangira ntago wabonye ko kuri afishe yakoze afishe y'uyu munsi kuri Twitter ko bari bugukora operasiyo kuri Twitter
njewe ndashoba yikora nange ndabakora hindi itwita ni yabanyina ariko kucimu mushaka gukanga umuntu ngo ngo bagiye ngo gukora ngo operation ngo yo kukuzura kuri Twitter Mustapha Kiddo ni wabipostinze na ba Godfather ariko se nago bagomba gukora ibindi bintu batamvuzeho none se babonye ari we utwika ni we biryo nakubwira ngo ndi biryo ugasara oya byamaze kwigaragaza mu mwandiko urakoze cyane wampura agira ngo muramwumvira ngo ngo nama Jide Black urabyumva we Mustapha Kiddo amaje avuze yuko akirinya n'igitsina kingo ubwo uhumva yumve uhumva yumve kuko noneho buri hari ikintu batari bazi buriya amani cyangwa se amaje umwana w'umukajyasi buriya kugira ngo ubanze unabyumve neza asibye no kuba wenda ari umu celebrity ariko ni n'umuraperi ako kabona akabaje kuzibura abundi abaraperi ntago bajya baheza by the way nibi hano ubundi mwakoze iki reka njye mbanze nibareze nk'abantu mwaririmbye iyi ndirimbo ese nyuma uri kuye kalibre kwipasa akazi ko kujya kuraburiza amaje amaje n'amahiti yakoze yararemye umwite igitangaza akamurema kamuzana njewe ziburanchwii yanjye uyu munsi narindi kuvuga kuri amaji de Black na Mustapha Kiddo mwumvisha verisiyo ya amaji na Kiddo tuzamuhamagara Kiddo tuwe Mustapha ese uri wamuhamagaye nawe mpamagare muhamagare ndamuhamagara mubaza iki hari nimba nta musaruro yatanze kuri ya Got TV show biragaragara nta cyafite cyo kubwira abanyarwanda arabwira icyo abanyarwanda bari kuri wa bagaye icara wigi Sikaito. Reka nshimire Rujama Phone Shop. Nshimire Marishal Rio Estate. Nshimire Walter Nails. Nere na pisa bakunzi ba Bagaye TV abantu bakomeje kugenda. Babwira ngo Shoni Everyday. Shoni Everyday. Nanashimire aka kajaride turimo hano ku gisozi wacu ku gisini tambarare. Harya kano kabari bakita gute dadi? Fika house. Reka hitema babwira. Hari kuza akabyari gakonje. N'udufanta tumeze neza. Fika house niyo boro ya mbere niko kabari ka mbere bazanye tunywe resi. Ushobora kuhagera wanywa kamwe. Wabona gatangiye kukugwisha hasi. Bakubwira ati bawitahe. Bakakubwira ati bawitahe. Cyangwa twe gahuryama uko bafite naho kuryama. Naho kuryama bahita bakuryamisha. Hari igikoni kimeze neza cyane utangiye kunywa tubyera ukabona utangiye ku kurandabira nabwo ati wabanje ukarya abantu gutamika kantu ko akaryo kameze neza cyane agatungosha ariko agatongeye nihanganisha ni hano kuri cafe de gisozi uri gutambika uza ahantu bite kwa rwara kabije wageze naho ngaho munsi yaho uhita wagera ugahita wabona ni fika uzi no twari twicaye reka dushimira abantu mukomeje kudukurikirana kuri wabagaye TV mbabwira ngo mwe mukundi ikiganiro ziburanchwii ndi kubashimira uburyo mwagiye mukomeza kutwakira muri episode yacu bita icara wige mbabwira ko next tugaruka kuri icara wige episode part 3 hagati aho ngo ariko nge ntago nabura kugenda nyine mbwijambo rimwe nka yago reka mubwira tokabyarayo nubundi bamaje kubona ko nta ntege ufite ariko bashaka guca naho atari intege urakoze ihangane noneho nujya gukora rekiritoma ujya gukora rekiritoma yakameza akabyikorera ubundi yago yakaje akabyikora nubundi ko nta muntu uri kuri kalibre yo kuza kuri Yago TV show kuza kuyitobanga rega nawe buryo ubikora byombi Yago TV show ikeneye abanyamakuru bafite imbaraga bakoze umunwa bakurikiranye Yago since day one bazi kalibre y'ibintu akora batamufitishaza bagiye kuza bakamenya ko ari platform ndende bagiye kwataka atari platform y'abana baje gukinira murakoze cyane mwamfuramwe mugire weekend nziza